Mwiriwe neza, iri ni itangazo ku bakunzi ba Mess Empire. Ku bantu bakundaga kureba komedi zacaga kuri ino channel, turabamenyesha ko ubu ngubu komedi zitari gutambuka kuri ino channel, ahubwo ubu ngubu hari gucishwaho ibiganiro. Ukahita wibaza impamvu rero twabihinduye. Impamvu nuko ino channel yajyaga icaho komedi n'ibiganiro, gusa twaje kureba tusanga ibiganiro nibyo bikurikirwa cyane kuri ino channel. Turavuga ati reka dushinge n'indi channel ya komedi. Naho iyi ngiyi channel Mess Empire tuyihindure tuyite Mess Empire Talks, twirekere ibiganiro nk'ibisanzwe. Kuri mwe kandi mukunda komedi, namwe se twabahesha, ahubwo twafunguye indi channel yitwa Mess Empire. Ni channel nshyashya ndetse twamaze no gushyiraho komedi za mbere. Nanone munyarukireho muzirebe. Fata telefone yawe searching Mess Empire urahita uyibona. Mukore subscribe kuri iyo channel nababwiye. Ndabakunda cyane, nta kintu nakora ntababwiye, banje kubamenyesha. Ngo nubwo kurira kwararira umuntu, gusa ngo baracya mu gitondo impundu zikavuga. Ibyara amateka shaririye mu kanya bigahinduka ibitwenge. Muri buno buzima turimo, hari abasore n'inkumi bagiye bihiringa kugira ngo bagere ku cyo bashaka. Baraye amajoro menshi bataryamye, gusa abandi baryamye, bihanganira byinshi byabacaga intege mu buzima bari bari gucamo bukakaye, none ubaka kanya n'abagabo nyabagabo. Umuhanga yaravuze ati kora cyane kugeza aho wumva bikurya, kuko inzara niza yizaza zijyana kurushaho. Tutitaye ku buzima bukomeye bwa buri munsi tugenda ducamo hano ku isi bukomeye, gusa hari abagiye babucamo ndetse bakabucamo bemye. Ikibi si ukugwa, ahubwo ikibi ni ukugukarambarara. Ni ubuzima bw'agahinda, ni ubuzima butoroshye habe na gato, ni ubuzima bw'amarira ndetse n'umubabaro. Gusa uno musore yitwa Clapton Kibonke yaje kubupasingamo, ubu ngubu n'umugabo nyamugabo. Ari mu banyarwenya ba mbere dufite ahangaha bakunzwe mu Rwanda. Yigaruye imitima ya benshi kubera ibikorwa bye n'amagambo bisetsa abantu benshi, yaba ari gusetsa live ndetse no muri filimi nk'ibisanzwe. Uyu musore witwa Clapton Kibonke, gusa benshi twamumenye nka Kibonke ndetse n'andi mazina menshi agiye atandukanye, ubu tuvugana nimwe mu nkingi nyamwamba muri sinema nyarwanda. Ese ni gute umuntu yisanze akora akazi ko gucuruza amagi ndetse n'akandi kazi kagiye gasuzuguritse yisanze ari umuherwe? Tekereza ko uyu Clapton Kibonke igihe yarangizaga amashuri ye yisumbuye, papa we yaje kumubwira yuko iyo diplome bamuhaye nta kimaze. Gusa uyu Kibonke ni umwe mu bakire dufite ahangaha mu Rwanda bakijijwe no gukina filimi nyarwanda ndetse n'urwenya. Ese ubundi Clapton Kibonke ni muntu ki? Muri kino kiganiro kitaraza kuba kinini cyane, giye kugusobanurira amateka ku buzima bwa Clapton Kibonke, tuvuge byinshi ku buzima bwe, haba igihe yavukiye, akazi yakoraga ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, kanda subscribe kuri ino channel, ufungure inzogera kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi by'ubwenge n'ibizajya bisohoka nawe ujye ubibona mu bambere. Naho njye mugiye kubona muri kino kiganiro banyita Promise niyo nagize, aka the king of this upward plus 251 K57 234. Ni amazina nk'ay'indyankwi. Gusa indyankwi iyo yaremeye kujya ibiti, kinaremeye kugusobanurira. Nyita Mess. Ubundi Kibonke amazina ye yiswe n'ababyeyi bamwita Mugisha Emmanuel. Yavutse mu mwaka w'1988, avukira mu gihugu cya Uganda. Uyu Clapton Kibonke ni imfura mu bana bataratu. Kibonke nk'uko yavukiye mu gihugu cy'abaturanyi aricyo cya Uganda, ngo baje kwamara igihe kitari gito, gusa mu mwaka w'1996 uyu Clapton Kibonke ndetse na famiye ye baje kongera bagaruka mu Rwanda ahazwi nka Nyagatare. Gusa ahangaha mu karere ka Nyagatare kabarizwa mu burasirazuba bw'u Rwanda, we na famiye ntibaje kuhatinda kuko bahise bimukira n'ubundi Nyamata mu burasirazuba bw'u Rwanda. Clapton Kibonke yatangaje yuko ahangaha Nyamata baje kuhamara igihe nanone kitari gito, gusa ngo baza kongera gusubira n'ubundi Nyagatare. Impamvu Clapton Kibonke ndetse na famiye yongeye gufata umwanzuro wo gusubira Nyagatare ngo nuko bari barasizeyo ibikoresho byabo. Gusa ngo nubwo Clapton Kibonke ari umwe mu banyarwenya dufite ahangaha mu Rwanda bafite impano yo gusetsa, haba ari live ndetse no muri video zisanzwe, ngo ni n'umwe mu banyarwenya dufite ahangaha mu Rwanda babashije kuba bakiga amashuri abanza primaire ndetse n'ayisumbuye ariyo secondaire. Uyu Kibonke ngo aho yigiye amashuri y'abanza hazwi nka Nyakayaga Primary School, naho aho yigiye amashuri ye yisumbuye ni Kiziguro Secondary School ndetse na Nyakayaga Secondary School. Gusa nyuma yuko uyu Clapton Kibonke arangije amashuri ye y'abanza ndetse na secondaire, uyu papa Clapton Kibonke yaje kubasa nk'ahabaza Kibonke kibazo ameze nk'ari kumushotora, amubwira yuko iyo diplome afite n'umuri nta kimaze. Gusa ku ruhande rwa Kibonke yari kuvuga zino nkuru abazivuga mu buryo bw'urwenya. Nyuma yuko Clapton Kibonke amaze kurangiza secondaire, akanumva na kajambo papa yamubwiye yuko diplome afite nta kimumariye, ngo Clapton Kibonke yaje kuba yafata umwanzuro wo kujya muri Kigali, nawe akajya gushakisha amafaranga nk'uko abandi babigenza. Gusa ngo uyu Clapton Kibonke nubwo yaje muri Kigali, gusa ngo yabikoraga ngo ari kumwe na barumuna be batatu bigaga n'ubundi muri Kigali, babana muri gate imwe kandi Clapton Kibonke abahahira. Wakwibaza ngo muri iki gihe Clapton Kibonke yakoraga iki? Ibaze ko Clapton Kibonke yacuruzaga amagi, ngo nyuma yaho akaza kubivamo, none akaza kwinjira mu bintu bijyanye no gucuruza telefone. Sinzi ni muri kumva kuntu bano bantu bafite izina rikomeye cyangwa se bano bantu twita ngo nabakire, kuntu bagiye baca mu bintu bikomeye gusa bakagenda babicamo bene. Uyu Clapton Kibonke yaje gutangariza ikinyamakuru yuko buno buzima bwose yabagamo ngo yabaga muri ghetto ntoya cyane, we ndetse n'abavandimwe batatu.
ngo byari bisazi kuri rwa rwego n'uyo yabonaga umushyitsi atabonaga aho amwicaza, kireka kujya gutira intebe mu baturanyi akaza akayishyira muri geto, akaza akamwicazaho by'akanya gato. Ahagana mu mwaka w'ibihumbi 2014 uyu Kibonke kandi yaje kubona akazi ko gucuruza ibikoresho byo mu gikoni mu nyubako izwi nka City Tower. Ngo gusa muri no nyubako izwi nka City Tower hakoreragamo ikinyamakuru cyitwa KFM. Uwitwa Ramujani yari umunyamakuru wa kino kinyamakuru cyitwa KFM akora ikiganiro cyitwa Ramujani Show. Uyu Ramujani yari umunyamakuru wakozwe n'abatari bake mu Rwanda, mbega yari afite hit. Mu gihe gito uyu musore wacu Clapton Kibonke akorera muri no nyubako ya City Tower acuruza ibikoresho byo mu nzu, yaje kuba yamenyana n'uyu Ramujani wari umunyamakuru wa KFM. Uyu Ramujani ndetse na Kibonke baje gukomeza ubushuti bwabo, baragenda buba bunini cyane kugeza aho uyu Ramujani ndetse na Kibonke bari basigaye bakorana ikiganiro cyitwa Ramujani Show kuri kino kinyamakuru cyitwaga KFM. Ngo bitise Ramujani abonye kuntu uyu Clapton Kibonke yari afite impano yo kuba yakora ibiganiro ndetse afite n'urwenya rwinshi, uyu Ramujani yaje kuba yakemerera Clapton Kibonke yuko bazajya bakorana noneho Ramujani Show kuri KFM noneho bihoraho. Uyu Clapton Kibonke nyuma y'igihe gito akorana n'uyu Ramujani, Clapton Kibonke yaje kwibona mu indi mpano idasanzwe, ariyo mpano yo gusetsa. Uyu Clapton Kibonke nta hantu yabonyeho kumenera usibye kwifashisha imbuga nkoranyambaga nka Facebook, WhatsApp. Uyu Clapton Kibonke yagiye amenyekana ku turirimbo twagiye dusetsa abantu tumeze nk'aho ari utw'Imana, gusa nanone ari uturirimbo tumeze nk'utwa comedy, nk'indirimbo yitwa Tufata Telefone Mana, Muri Yesu Harimo Gu, Ihangane, Nyagasani ndetse n'utundi turimo twinshi twagiye dukundwa n'abatari bake. Yagendaga ashyira kuri zino mbuga nka Facebook ndetse na WhatsApp, abantu bakagenda baduhererekanya, atangira kugenda azamura izina gake gake. Uyu Clapton Kibonke mu mwaka wa 2015 izina rye yatangiye kumenyekana hamwe na hamwe, ku buryo yatangiye no kwandika filimi, akaba na MC, akabifatanya n'utundi turaka two kugenda yamamaza. Uyu Clapton Kibonke mu mwaka wa 2017 izina rye yatangiye kuzamuka ku rwego rushimishije, ku buryo yatangiye kujya yitabira ama stand up comedy hamwe basitari live mu itsinda rye yishingiye yitwa Die Makers Stand Up Comedy. Muri iki gihe uyu Clapton Kibonke izina rye ryari rimaze kujya ku rundi rwego, ku buryo yatangiye gushyirwa muri top 10 y'abakinnyi bazahatanira ibikombe by'umwaka mu mwaka w'ibihumbi 2021, ibizwi nka Best Actor of the Year. Aya marushanwa Kibonke yitabiriye ngo n'ubundi yaje kuba yamuhira, ku buryo mu mwaka wa 2021 n'ubundi yaje kuba yatwara igikombe cyitwa The Choice Award Rwanda Influencers. Urumva noneho ahangaha izina rya Clapton Kibonke kwa kwihangana kwe, kwa kudacika intege, kwa kugwa hasi n'ukongera ukabyuka, byaje gutuma izina rye ryongera gukomeza ritumbagira cyane. Mu mwaka wa 2019 igihe hari COVID-19, Umuturanyi series yari filime iri gukundwa hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Wakwibaza ngo iyi filime yari iyande? Iyi filime yari yaranditswe na Clapton Kibonke ndetse ari niye ku giti cye. Iyi filime yitwa Umuturanyi ngo yaje kuba yamwinjiriza amafaranga menshi kubera kuntu yagiye ikundwa n'abatari bake, ndetse inyinjiza n'amafaranga menshi agenda akuramo n'ayo abandi n'utundi turaka two ku ruhande. Uyu Clapton Kibonke ngo ni gutyo yagiye asezera ubukene. Gusa dusubiye inyuma ho gato, tariki 18 Ukwakira 2018 uyu Clapton Kibonke yari ari mu murenge ndetse n'uwitwa Umutoni Jackie. Nimvuga ngo uyu mukobwa witwa Umutoni Jackie ndetse na Clapton Kibonke bari mu murenge, ntiwumve ibindi we nugire ngo bari gutongana cyangwa se bapfa ibindi. Uyu Clapton Kibonke ndetse n'uyu Umutoni Jackie bari gusezerana imbere y'amategeko, aho ku ruhande rwa Jackie ndetse no ku ruhande rwa Kibonke bari bemeye kubana bahuje imiryango, inshuti zose zicaye hamwe bishimanye. Gusa nk'uko tubizi Clapton Kibonke ntiyakibura ndetse no mu murenge yaje kuba yateramo story za danje. Hari amakuru yari kuvuga ku ruhande rwa Clapton Kibonke ndetse n'umukobwa witwa Umutoni Jackie, bavuga yuko Clapton Kibonke impamvu yagiye mu murenge bwihute ari uko yari yabanje gutera n'umukobwa witwa Jackie inda. Clapton Kibonke nawe ntiyabihakaniye kure, ahubwo yabyemeje yuko avuga yuko n'umukobwa bamanje kuryamana mbere yuko bajya mu murenge. Kibonke akomeza gusobanura avuga yuko kugira ngo baryamanye nuko bari bakundanye. Rero nanone Kibonke ntabwo yakishimira nanone kubona umukobwa ari kubyarira iwabo kandi bakagombye kujya mu murenge basi bakabyara noneho bari kumwe. Gusa iyi ni intambwe yari ishimishije kubona umuhungu nk'uyu nguyu atakishimira kubona umukobwa yandavura hirya no hino, kandi mu gihe yari afite amafaranga yo kuba yamutunga, ikibara ari kujya mu murenge. Nyuma y'amezi 2 gusa Umutoni Jackie ndetse na Clapton Kibonke bahise bibaruka umwana wabo wa mbere w'imfura. Nyuma y'uwo mwana wa mbere w'imfura baje no kongera babyara abandi bana 2, bose baba hamwe 3. Clapton Kibonke nk'uko yabyitangarije yavuze yuko Imana itamuhaye imbaraga zo kuba yajya gukora ikiyede cyangwa se guhinga, ahubwo yamuhaye imbaraga zo kuba yakoresha umunwa akabumbura bikamutunga. Clapton Kibonke umwe mu bakire dufite hanga mu Rwanda batunzwe no sinema nyarwanda se cyangwa se batunzwe n'urwenya. Ubu noneho nyuma y'ubuzima bubi Clapton Kibonke yaciyemo, ubu noneho n'umugabo nyamugabo, n'umugabo utekanye, n'umugabo utuye, n'umugabo ufite amafaranga kubera kwihangana. Reka dusoze kino kiganiro hanga kugira ngo kitaza kuba kinini cyane. Icyo usabwa nta kindi, kanda subscribe kuri no channel ufungura inzogera kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi bizajya bisohoka ujye ubibona mu bambere. Kandi kino kiganiro niba wagikunze ugerageze ukande like, gisharinga inshuti zawe. Ndabakunda cyane, jya muri comment wandike icyo ushaka ko tuzaganira ubutaha.
nta kibazo tuzakiganira. Igihe mwabanaga muri kino kiganiro banyita Promesse niyo nagize aka the king of this upward plus 250 57 234. Ni amazina nk'ay'indyankwi, gusa indyankwi yaremeye kurya ibiti, njye naremeye kugusobanurira. Gita Messe.